Nindu dasamba na hubgo. Uyara tweete undi nawe chaza tweet. Ahubwo vuga udasambana. Ninde mukobwa udasambana muri iki gihe. Ninde gahungu kadasambana muri iki gihe. Ngaho mumbwire. None saza kubwira ngo udasambana sha. Uwo mukobwa twitushora kumusezeranya. Eh? Umukobwa twite ukabimenya. Atwite adatwite na musezeranya byose ni zero. Nta gakesha. Iyo sambana gabuke. Iyo sambana buke. Sha. Wa sambana buke ukarekeraho. Na kayoga nuko sha. Hubwo baravuga ngo yasambanye ni ngo epfa yasambanye ni inzoka. Inzoka ryamana n'umuntu ushari kumubaye buti. Ndashaka wenda utubwire umuryango nyarwanda urimo urasenyuka cyane cyane ingo abagore n'abagabo barimo baratandukana ku muvuduko uri hejuru cyane. Nka mpyisi ni kimwe abivugaho mubona biterwa n'iki? Kuki se batandukana? Bigeze se bashingiranwa? Bashingiwe nande ko bahuriye mu muhanda? Padiri cyangwa pastor? Ko bahuriye mu muhanda niho bavukiye. Umugore nyina w'umukobwa yambaye utugera hejuru y'amavi. Azigisha umukobwa we ngo sigwa hote. Arasuzugura umugabo ngo abagore bahawe intebe. Uwo mukobwa azubakate azigishwa nande. Gikitsima zisenyuka. Ni kuko ubundi umwana yabyirukiraga iruhande rwa nyina akaba kwa nyina ntajye mu ishuri. Akigira kuri nyina ibyo akora akabireba. Agakurira muri byo agahunguka akegera se. Saka ke akareba uko sakora uko aragira inka uko azorora uko ajya ku rugamba uko ajya mu itorero agakura ari umuhungu none ubu ngo umukobwa najye mu itorero najye kuragira inka najye ku gasozi azakora ibyo ku gasozi kuko agiye mu ishuri. Mishuri sari kakuwa kuru kuko yiga kumenya no kwandika na akamenya kompyuta. Urwo babyigira he? Imuhira. Mishuri ari ka kuzabona amafaranga. Azayabona. Ariko kuba kuru ko no. Mishuri ntihigisha kuba kuru ko. Higisha kuzana amafaranga. Bagakira bakagira imodoka ariko ari ibisazi bibiri biri kuri umwe. Iki gitumi ngo zisenyuka. Ikintu kigira iyo kiva aravuga ko ari uko ari umuco watakaye umuco se subwo buryo se none se burabuze umukobwa kujya mu ishuri byashoboka nahitemo kujya mu ishuri nahitemo kujya kuguma iruhande rwa nyina byashoboka byarapfuye byararemaye byararangiye ni ishuri. Ishuri ryigisha ikituma ukira ukagira amafaranga ntiryigisha kuba ku rugo. Urugo ruzakomera ryari? Iteka ryose ruzasenyuka rurinda igihe Imana izana ubwami bwayo butazaba mu rugo ibyo ngibyo. Ubwami bw'Imana buhari bwose ko numva nabwo mutabwemera. Bwarapfuye nabwo. Ariko ikimana ntigipfa igihe kizagera ikishyirireho. Kuko ni Imana si umuntu. Imana sugira ngo umuntu. Imana ni Imana. Ni Imana. Iziyubakira ubwami bwayo butubaswe n'umuntu. None uba barashaka kubwubaka mu bumuntu bwabo. No. Uko batakiza ingo zabo niko batakiza n'ijuru. Ijuru niryo ribakiza. Ubu cyo nigisha abantu ndabigisha kumenya Imana iyo ari yo. Si ukumenya ubwami, si ukumenya Repubulika. No. Ndabigisha kumenya bakazajya mu bwami bw'Imana naho iyi si yo aho mugana ni mu kuzimu. Ariko hari amadini atwigisha kuyoboka inzira y'ijuru. Ntibagikora ibyaha ayo madini. Mbwira idini ifite abantu batagikora ibyaha gijyemo. Nyimbwire kandi ni menshi. Ni uko na Yesu cyangwa Yesu yavuze ko itagikora icyaha. Umuntu ari intunga atari intunganye. Iyi nyimbwire iyo dini nyijyemo.
narayibuze mfite idini yanjye ni bibiliya kandi umudivantiste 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 ni indangamuntu waba mwese utagira aho ubarizwa ntubure gahuru ubudivantiste sinshaka kuba gahuru nkagira aho mbarizwa ariko idini yanjye ni bibiliya ubwo si uguta igihe mu badivantiste se fari none igihe ndaha ngomba kugira aho mbarizwa ntabwo ari uguta igihe nkagira aho mbarizwa haha ngaha hazashiraho hagiye gushiraho ariko nifitiye bibiliya injyana hatazaba nkaha hatazaba ibisore nkamwe ibisore bisambana binywa inzoga biryana ariko ntabyo dukora ahaceceka ni uko imvugo siyongiro nubwo babuze ngo imvugo niyongiro none rero ngiki gituma ingwa dusenyuka ngo kugira ngo zidasenyuka tuzakora iki reka gukorera amafaranga urabaho ntabwo waba birakomeye urwo rwakomera gute nta mafaranga nirwa si byose nkubwira iki ni igihe cy'iki cy'amafaranga ashaka si igihe cyo kubaka urugo kandi ntibyajyana byombi umuco wo gucana none rero hitamo kutagira amafaranga urapfa ntabwo wabaho nutagira amafaranga ntuzubaka urugo nugira amafaranga ntuzagira urugo gucana inyuma mwebwe bo hambere byabagaho byahozeho cyangwa n'ibishya byahozeho ntagiye bitabayeho gusenyuka ariko ntibyari bikabije uko tugira amajyambere tujya mu mihanda tujya muri za etaje niko n'ibintu birushaho kuba bibi zarasenyukaga na kera ariko kuri speed itari ya none tibakubeshye ngo ntagiye zitasenyukaga ariko kuri speed itari ya none speed y'abasore yanyu siyo yacu mu gihe cy'ubusore bwacu yacu ari very low iyanyu iriruka mu kirere ngo twakore iki yumva ni igihe cyageze cyabyo ntabwo wakireka ntabwo wakwihindura ngo ugire ubusore nk'ubwanjye nk'ubwaso no kuko numva kubaho biciye intege umuntu mfare uciye intege hari izo wari ufite se ngo nk'uko wari umuntu usa n'ubundi ko wari agakoko nanditse pasite iyo ugereranyije ukareba uko ubuzima kera bwari bumeze mu gihe cyanyu wenda mukiri abasore itu ntabwo byarasenyukaga nakubwiye ariko ko sipizi zitari zimwe imyaka uko igenda ubu namwe sipidi zanyu abo muzabyara sipidi zizaba ziri iyo ngiyo ntabwo muzagira za semu rayifi no tubasha kugira rayifi ya so na nyoko bakiri abasore isi yararangiye ntitwabimenya irarangira ngo yararangiye irangiye ukaba ukiriho isi kwigizwe n'abantu se utakiriho yabaho none izarangira ijimu n'akanyagwa ntasibaho haba abantu abantu nibo bagize isi isigize abantu iyo rero bapfuye batyo isi irapfuye no mu idini ubu ndabigisha ko bata igihe tuyavemo se tuyavemo ujye hese ni igihe cy'amadini akora amahano abeshya abantu ni igihe ni tayimu tayimu iyo igeze umwana aravuka cyangwa nyina agapfa tayimu niyo idukoresha si twe tuyikoresha none rero ubu muri ye murabaza muti ingo zakira zite nibashyireho amashuri yo kwigisha uko ingo z'abantu si n'abanyarwanda zubakwa ese mbwira aho zidasenyuka muri amerika ntizisenyuka bikubye izacu inshuro eshanu ibyo wari ubize wagiye muri amerika hamara igihe hari umugabo hari umugore hari umwana bose ni shefu mu rugo ariko mu rwanda haracyari akantu nubwo zisenyuka si nko muri amerika no muri amerika ntazo ntazibaho ubumwe bw'ibanga mwakoresheje mu kubaka urugo ni iriya nibura muriho abanyarwanda rwubaka kandi nanjye duwiki gihe ubujiji urakajya uganira namwe ni uguta igihe ngo yuko ndi pasitoro no tayimu abapasitoro ibyo bakora biragatsindwa
numvaga ari abantu nibura bagerageza reka da murapfuye ubwo duhagarare kuri uru ruhande kuri bibiliya nibo bayitwigisha nicyo kibazo mva ntiboneye ibyago bakayicurika uko bayibabwiye namwe muti amina ngo niki gicu icyo mutazi bavuga ko ari ari amagambo yahumetswe nifite wigicyo yahumetswe n'Imana ari kwishyirwamo mu cyongereza mu kinyarwanda n'abantu sha si Imana yaje ngo yishyirireho Imana ije ikikorera ukayireba wapfa nta munyabyaha ureba Imana none kemera gukoresha igikoko aho Imana yavuze ngo ntukibe umuntu akavuga ko wibe kugira ngo uramuke pasteur ubivuga se none se mbwira aho batiba twigisha urukundo batiba muri ayo madini kandi barigisha ngo ntukagire ute ntukibe ntibiba ntibarwanira mu mafaranga ntibicika bayiba yayandi mutura kandi araba pasitoro wacuko ntarabibona uri padiri se kuri ya kubaza padiri arabikubwira mbaza je pasitoro ndimo ndakubaza ko ntarabibonye mba muri gatolika sindabona barwanye bicucu mukaya bahango babasabiye kujya mu ijuru nta muntu usabira undi kujya mu ijuru Imana niyo isanga umuntu ikamwiyigishiriza dusaba batagatifu dusaba dutakamba dusaba nk'abatagatifu mfubaho hariho Yesu gusa abatagatifu ubwo ninde utakoze icyaha muri abo batagatifu baratagatifujwe ariko nande n'Imana ite inyuze mu bantu mfumfu kandi abo bantu aribo bakora ibyaha ariko ntabwo ari bose habaye intungane oya ubwirwa ni iki vugutse simbikora ujya mu by'abandi ubuze ibyo ntekereza nzi ibyo utekereza uje mu byanjye utese turebe ibikorwa cyangwa ibikorwa se ni kwa gutekereza kwawe ibyo tubona hanza oya ye uhabona ibikisha ngaho mbwira ibyo ubona hanza ngaho mbwira ibyo ubona hadi Kigali oya mbwira ibyo ubona Kigali byiza bitari mu icyaha bitari mu bugome mbwira icyo ubona Kigali hari nk'abantu bakora ibikorwa by'urukundo kugira neza ndagukunda kugira ngo ngire icyo nkubona aho sha ni inyungu zanjye ubu ngubu mwaje kwa mpyisi se icyo mushakaho ni iki si ukugira ngo uzahembwe mpyisi akubwira ibintu none se ubu mpyisi hari inyungu we arimo ubuze nimugenda mwamamaza mpyisi ngo nagiye kwande kwa mpyisi mvu inyungu zanjye sha kaba icyamamare ariko se hari abantu bajya bakwiyitirira bagahita bandikaho ngo ezira mpyisi ngigi izi inyungu zanjye kwa kundi nk'umuntu ajya nko kuri izina mbuga nkoranyambaga akandika akantu gasekeje ati ezira mpyisi umva ntiwumva inyungu zanjye se sha nkamamara ubu uri mu nyungu ndi mu nyungu zanjye hanyuma mpyisi muri iki gihe apfa kubakorera gusa ibyo nabazaga umuntu sha ntabwo ngo ukorera hatarimo wazana umugore utemera ko muryamana mukabana mu nyungu zande zawe nawe mu nyungu ze afite icyo agukeneyeho nawe ufite icyo umukeneyeho ngo umuntu sha none pasteur mpyisi hari aba pasteur cyangwa se insengero cyangwa amatorero cyangwa amadini asigaye asezeranya abakobwa batwite ubona uriya muco ubona gute ku giti cyawe ninde udatwiteze ninde udasambana ahubwo uyaratwite undi nawe ejo azatwita ahubwo vuga udasambana ninde mukobwa udasambana muri iki gihe ninde gahungu kadasambana muri iki gihe ngaho mumbwire vuga utige kuko agenda umugabo ntabwo uta umugore wawe sha uramurebyera mubona hari umugore umwe hari umugabo unyurwa n'umugore umwe bibaho mu rwanda ntawe uyu nguyu anyurwa n'umugore we gusa ubikwirwa n'iki yabyivugira nuko twasezeranye wabimuvugira amagambo gusa none se zazisenyuka simpyisi wabasezeranije zigasenyuka izidasenyuka ni izisezeranijwe na Yesu usezeranijwe na Yesu
si Yesu nutagisambana urabobanashye ngaho munshakire akundi niki gitera usambanye nuko twabaye nuko twavutse Adamu yarasambanye yakoze icyaha nirwo rubuto batubwiye tumura mvuka ndi mwene Adamu ufite kamere yo gukora ikibi nta buryo wagihunga you inherited it from Adam sokukuruza wawe biburuhererekane so na nyoko bavukana ko kabuto babyara ko kabuto nawe ubyara ko kabuto yigituma ngo dusenyuka uwaje kudukiza ko kabuto ni Yesu ibyo gusezeranya abakobwa batwite wowe usanga nta kibazo kuko ni itorero ryawe kibazo kiriyeze itorero ryawe ahubwo avuga uti sezeranya leka gusezeranya abatagisambana urababona he wababwirwa n'iki se yine none saza kubwira ngo dasambana sha uwo mukobwa twite ushobora kumusezeranya umukobwa twite ukabimenya atwite adatwite namusezeranya byose ni zero uramusezeranya twite ruzasenyuka uramusezeranya adatwite ruzasenyuka ngo aratwite sharko namwe muri bicucu abakobwa bafite ikibazo aratwita karayiteye agahungu se ko kadatwita yabwirwa n'iki niba ari wowe yimuteye oya mbwira ko yayiteye haba yiteye ako gahungu se ko utagaciye ubwo n'icyo ugira pastor rero banga gusezeranya abakobwa ngo ko utagaciye uciye agakwabwa koko ko kasami agahungu se nako karasama Ndiye kada karazicomeka kakibera. Barangiza ngo agakobwa ntugasezeranye karayite ese. Pasteri wanga gusezeranya abakobwa batwite. Karayite. Kwa ko gahungu tagakurikiranye urakabwirwa n'iki. Farinda kumusezeranya se biramukiza kuba uko yabaye ugatsindwa. Umusezeranya utamusezeranya ni bure. Kora bajya bagira se hazamo amafaranga akavuga ati ntacyo turaduhora. Turaduhora kubera ko bagize uko bamugenza arambwiye ati urabona imyitwa. Oya. Si ndebe utwite ndebe utagisambana utakiryamana n'abahungu. Uramubwirwa n'iki? Na ubundi yasamye kuko bo ni problemi y'abakobwa barasama umuhungu ntagira ate ntasama kuki wanza gusezeranya umukobwa umuhungu yabona ako ataratera inda ukabasezeranya kandi basambana kuko umuhungu ntacyabikubwira ko yagize ubwo buryo iyo rero icyo ni problemi y'umukobwa n'iy'umuhungu biranyuranye agahungu niko kajya guhendahenda umukobwa ushaka kukurongora ntabwo ari umukobwa uzavuze ngo ndashaka kundongora ninde ubivuga umuhungu niwe ubivuga n'inshingano ze ninde wubaka urugo akazagira uwo aruzanamo umugabo niwe wubaka urugo akazanamo umugore ubundi bagahuza imbaraga bakubaka yego bahuye ariko ariko afite undi wamuzanye agira hamucyura niwe utanga inkwano icyo ni ikibazo cy'umuhungu icy'umukobwa ni ugutwita kera niko byabaga bimeze ariye bitabayeho bityo se hari umukobwa ariwe wajyaga gusaba umuhungu se bajyaga iwo muhungu ko bajyaga iwo umukobwa isugi uyibwirwa ni iki ntagihe isugi yigeze baho n'ubu ntayiriho navuga nti ndi isugi ariko ntuvugire undi uravugira undi suri we wabibwirwa ni iki jya uvuga uti jye ubu ndavuga ku giti cyanjye nijye wabivuze nijye wabikoze nicyo gituma mbabwira ukuri nzasubiraho none aya madini mpyisi aya madini ubwo tuyafate gute nta dini nakubwiye ko idini yanjye idini nkuyoboraho ni bibiliya nta dini y'umuntu nta dini iyo ari yo yose ibaho hariho ijambo ry'imana hari imana iriho n'igitabo cyayo umva icyo kivuga urakiga se kugenda bakareka da ririya ni ishuri sha
kugenda ku cyumweru padiri akavuga nawe utamina hero yo gatahanira ni ishuri ni ishuri koko yego ni kiriziya oya ndakubaza ishuri cyo rivuze niki kandi wari giyemo batanga inyigisho niko mbikeye oya mbwira riria ni ishuri ndiya ziria ni inyigisho ikaye wandika mirihe computer irihe tubifata mu mutwe arara kuki ibi ngiye butabifashe mu mutwe shaka kuki wagiye mu ishuri ukandika eh uje utagiye ngo ubifate mu mutwe wa kuruhugurikaye ugura computer kuki wagiye ukamara umwaka ukamara wa kabiri ukamara wa gatatu baguhaye icyete nyuma y'icyumweru arara arikusha baba beshye mwemere ngo muri mu ishuri rya bibiliya koko no guhinga birigwa hanyuma abahinzi babikora no kwambara inkweto birigwa ariko iby'Imana ntabwo byigwa uragenda ukumva icyo akubwiye akubeshya uti amina akubwira ukuri uti amina ugataha nawe ukajya kubwira abandi ibyo yakubeshye ikinyoma kigakwira isi yose nawe none ubu tubeshye narabeshwe ndabeshye igihe kiragera nicukurira muri bibiliya ndimenyera ku giti cyanjye ijoro n'amanywa nimenyera imana ku giti cyanjye mbikuye mu gitabo cy'imana ntabibwiwe n'umuzungu ibyo nabwiwe n'umuzungu ndabita kwaheri nige na bibiliya yanjye sije n'umuzungu sije na misiyoneri no naye kufata iyo bibiliya akaba ari umuzungu wayanditse nkamenya igitabo cy'Imana kirimo ibibazo none se ntimuvuga ngo Imana yabyawe n'umuntu Yesu koko umuntu akabyara uwamuremye ariko umuko uzi ko muri ibicu ubu wabyara sosha uri kumva bidashoboka ngo umuntu yabyaye Imana wabyara so bikira mariya oya mbwira wabyara so ngende uko ntari Imana ariko bikira mariya ariko bikira mariya yarabikoze kandi bavuga ko mvumva nibyo nkubwira mariya yari umuntu yego yari Imana ati ariyo yamuremye Imana nyine so yarakubyaye mbwira uko wamubyara narugo Yesu yavuye he oya mbwira ngwino bibiliya irabikubwira sha nawe ngo yabyawe Imana Mariya akomoka kwa Adamu ntubyemera Adamu yaremwe nande yaremwe n'Imana none se Adamu aje kubyara umwana waje kubyara Imana ate aje kubyara Imana yatesha sharuko babishye no uko genda Mariya yabyaye Imana alo yego ninde ye mfite abantu tuganira umpamagara inyuma y'isaha nuko niko sha ni muri abakirisitu yego aba we ni umukirisitu gaturika niko bababwiye nuko ngo mbese muri kiriziya yonyine yose amadini yose y'abakirisitu niko avuga ngo Mariya yabyaye Imana none ndiwe mubyaye mbese inkomoko ya Yesu ni iyihe nyayo Yesu cyangwa Yesu wamenye inkomoko y'Imana sha nta muntu uzi inkomoko y'Imana Imana ntibyara irarema yaremye Adamu yo ntawayiremye nkubwira Imana yo ntibyara irarema abakristo bagomba kumenya iki kumenya yuko Imana itagira uwayiremye itagira uwayibyaye ntigira intango ntigira iherezo Yesu akaba umwana w'Imana ate icyo ni ikinyoma ntabwo ari umwana w'Imana ni Imana Yesu ngo hari Imana akaba na Yesu nyina ninde Bikira Mariya apana Bikira Mariya n'ejo ndi siko muri ibicu mwakani mwarabatijwe mwitwa bakana baba batirije iki utazi nkomoko Mariya ni mwene Adamu waremwe nande n'Imana Imana ntigira uwayiremye yigize umuntu ati kubyarwa n'umuntu nibyo twavuga ko birashoboka se ko umuntu yabyara Imana Imana ntigira uwayiremye
Adamu yararemwe yabyara Imana ate mu buryo bw'umwuka wera. Umwuka wera ni Imana, nawe ni batatu. Hari Data wa twese na Mana na Mwuka wera. Iyo uvuze Imana gusa utavuze batatu ntuba wujuje Imana. Imana igizwe n'ubutatu butagatifu. Urabwemera mu badivine umvaga mutabwemera? Si bwemera. Demera Bibiliya niyibimbwira saba divacu zite. No. Nabo ntubemera. Nemera umuntu ushaka. Nemera Imana. Itorero ntirizagoca. Tabo cyayo. Si ukunsha. Banshe ubutazangarura. Bazasha. Ku Mana umuntu uri wica. Tawuhamuca. Ku Mana umuntu ni wuhica. Tawuhamuca. Tibishoboka. Ari umukristo woroheje abivuze ngira ngo bamuce. Uyumva ibicucu. Ibicucu. Aramuca hese. Hari aho yari afite yarari. Uca ikanisa. Nta kanisa ibaho. Umuntu ambujije gusoma Bibiliya. Abashiye. Abashiye. Ariko kujya imbere y'ikoraniro ry'abakristo. Ambujije kujya imbere yabo batindi. Ndagiye imbere y'Imana nkiganira nawe muri Bibiliya, sinkaganire n'umuntu. Naretse kuganira n'umuntu. Bibiliya si iy'umuntu, apana. Ni iy'Imana. Nkamenya ibirimo by'umuntu. Yageze mu Kinyarwanda gute? Yashyizwemo n'abantu barangira bashyiramo amafuti. Ayo mafuti naragiye nkayabonamo. Reka nkubwire. Bibiliya iravuga ngo muzane icyacumi n'amaturo. Ibigega byanjye byuzure imyaka. Nibimara kuzura nkareba yuko byuzuye. Nanjye ndabaha imigisha. Bakavuga ko ari Imana yabivuze. Imana iracuruza. Imana iracuruza. Biri muri Bibiliya. Ibyo byavuzwe n'Imana se. Ni wa muntu wayishyize mu ndimi. None se pasite igiteye amatsiko ko iyo hari kuba gahunda y'amaturo bavuga ati dutura Imana ibyo dutunze. Ni ugutura, ni ugo batuye papa na padiri na bishopu, ntibatuye Imana. Imana reka nkubwire, n'indu yarya, n'indu yakira. Papa yarya ate nta muryango agira? Ntarya, ntiyambaye, ntafite abagaragu, abahemba iki? Ntabwo bahemba umushahara. Oya aha umfari abo bamukorera ku busa se? Eso padiri barahe. Abo bacunga papa. Ntibarya. Bararya. Ntibagira amazoba, ntibagira aho baryama. Amafaranga avahe? Si ayandi butanga. Ariko ntago ayihashirira. Arajya mu bikorwa by'urukundo. Urukundo rubahuro. Ubu mu Rwanda murakunda nasho? Murakoze jenoside. Ye baba we. Ho Abanyarwanda ni abantu. Abantu bakoze jenoside. Iyi kampuni mukorera ntibiba. Nibande biba se simwebwe? Ariko shaho. Ariko ntabwo ari abantu bose, harimo bamwe na bamwe. Vuga uti jyewe nakubwiye kujya mu by'abantu bibwirwa n'iki? Vuga uti jyewe sinibo. Iby'abantu bigiye mute? Iby'abantu bigiye mute? Iby'undi n'iby'undi. Ibyundi n'ibyundi. Mwambajije igituma ingo zisenyuka. Igituma ingo zigira zite? Zisenyuka. Ninda nini. Ninda utayifite. N'ugushaka kwambara neza. N'ugushaka agakobwa kakarongora. Nyuma y'icyumweru ati tugabane. Kandi ntacyo yazanye. Icyo si ikibazo. None se ninde utayifite? Ararara. Nibura se ni gute twatabara imiryango mishya igiye irimo iravuka? Itabara kandi nawe uri uwo. Ntawe gutabara uhari. Nawe. Ninde utafite inda nini se? Ubuse nawe ni uko? Njyewe igituma ntandukana nawe, nakubwiye ko ntari uwa Leta, ntari uw'idini, ndi uwa Bibiliya. Uze rero nkwigishe. Ukubo wa Bibiliya ukatandukana n'abandi. Twigishe pasite. Uze nkwigishe Bibiliya. Si nkwigishe ibyanjye. Ndakwigisha iki? Bibiliya. Si nkwigisha iby'idini. No. Ndakwigisha Bibiliya. Igitabo cy'Imana. Nkubwire n'amafuta akirimo.
hari mwivugo ya satani muri bibiliya ibyo warubije makosa cyangwa se imvugo zidabije sinamaze kuyikubwira se imanira uri ufite duka rye y'imyenda wa mpu mwenda wawe ntaguhaya amafaranga ntago byakunda imana nayo sha iracuruza sha ngo muzana amafaranga ni cya 10 na maturo nange mbone kubaha iki mbone kubaha imigisha imodoka mbahe amazu meza ese ubu ngubu kuki mudafite imodoka yawe ngo ugire imodoka ebyirugire ngo ugire inzinya rutaramasha ni kuki ariko burarwana nijoro na mamuti cyamenya nayimbwa nkayiba nkakiko ubu mwese muri abajura ni kuko wabuze uko wiba ariko ubonye uko uko tuma ugira iki kujyana n'inyarutarama wakwica umuntu umuntu noneho nta muntu ni ibikoko ni ibikoko nta muntu namshyise arimo kuki imana yaremye ibikoko rero imana ntiyaremye igikoko sha yaremye umuntu mwiza imuha umudendezo awukoresha nabi ibyo se murabizi iremye umuntu yahumekeye mu bwonko bwe ikitahumekeye mu nka mu ihene ihumekera mu bwonko bw'ububasha bwo kumenya ububasha bwo gutekereza ububasha bwo guhitamo umudendezo utavogerwa ngo kuko imana yaremye umuntu umuntu uwo mudendezo awukoresha nabi kuko afite umudendezo we pasite amadini menshi ntiyemera inzoga zifatwa nk'aho ari icyaha kuzinywa cyangwa se ari ikintu kibujijwe uvuga ngo inzoga zifatwa nk'icyaha wowe inzoga uyita icyaha cyangwa se icyaha nuko uwo ngubu uzapfuye urakanyagwa ikintu nwa kigatuma utukaso ikintu nwa kigatuka utuma umukuru utuka umukuru w'igihugu sha ngo si icyaha ikintu umwe ukambara ubusa ngo si icyaha urumva uyu muhungu uyu mugabo uyu mugabo kubera ko wazinywa nta kibazo cyeke iyo kanyoye wabibaza umugore we cyangwa abo mu rugo yagasomye ceceka abanywa gake ni bumvugira nta gake sha icyo sambanaga buke icyo sambana buke sha wasambana buke ukarekeraho n'akayoga nuko sha ngaho mbwira ko wasambana buke igihe bigeze iyo ngiye asiga n'akayoga nuko sha umugabo duheretse kuganira avuga ko umuco wo kwiyakana atawemera mu kuringaniza urubyaro avuga ko bidashoboka kwiyana mfatiye kuri ibyo ngibyo umva sinabona uko mabwira uribuza se uriho ko uriho icyo ngicyo kikazambana kikagenda gityo kikanywa inzoga kikagenda gityo hibuze uriho nturiho hibuze uriho uzi ubwenge uzi gutandukanya ikibi n'icyiza none uravuga ngo gusambana si icyaha kunywa akayoga si icyaha urwo umuntu se uri igikoko uri inka uri ihene uri intama turi umuntu izo zikaba zizera iki nazo ko zaremwe n'imana oya byaremewe kuribwa no gukoreshwa ntibyaremewe gukoresha inka yawe urayikoresha inka yawe urayikoresha ntigukoresha temera ko inyama ngo ubikoreshe ko mutemera kurya inyama hari inyama mutemera kurya fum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 f
bakarya ifi ariko iyi nka ntibayirye ye baba we mbega igicucu byose ni inyama bakarya izihene ngo ntibarye izimvoko ye baba we so umuntu ubu ntimuri abantu kereka muje nkabajyana muri bibiliya niho waba umuntu nguwo muntu imana yaremye ngo wadamu uze nkwigishe bibiliya urakira kwivuga ngo inzoga si icyaha ngo gusambana si icyaha ngo gusambana ni icyaha kubera yuko cyo oya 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 mu mategeko y'Imana ni bya gatandatu uzi bibiliya se ndetse inzoga ngo ntukayinywe ntunakayikoreho Yesu kwa yitubuye ndatuka Yesu sha Yesu ni Yesu abagukubisa urushyi ariko arakubita igicucu se rekada ni igicucu yagize ishyano ibyaha ikibigirite ukemera ko uyu Yesu yatubuye inzoga sha n'umutindi n'inyana yimbwa itizi ziko inzoga rimbe Imana bari yige kutubure amazi yahindura inzoga ariko murumva ubukwe bw'ikana se ye baba wari uhari mbese biranditse muri bibiliya reka nkubwire ubu yaba nari umusinzi mwasangaga muzi ko ndi umusinzi twavuga ku ngingo oya mbwira ko mwasanganga wanywa gakeya tushaka oya kabone n'umwe nanywa gakeya ariko ngasinda kuva kera ukiri muto ubu ntabwo twari narayinywaga igihe kiragera bibiliya iranyigisha ndayireka narasambanaga bibiliya iranyigisha ndabireka icyo ntakoze ni ikize biryo ukora narabikoze byose ariko igihe kikagera imana ingirira neza injyana mu gitabo cyayo ngo byagenze gute ntako byagenze niko nabigushaka ariko warayinaniye niko nawe kubwira niko igusanga iti mwana wanjye bukora biragukoraho umuzoga uzi ukoze bibi nabi wica umuntu uzi ko ukoze nabi kabisa wiba uzi ko wibye usambana uzi ko usambanye ngicyo ngo ni ikibazo kizagukoraho ye inka ntibizi ngicyo kizagukoraho wabihawe ni warabivukanye imana yabihaye adamu murema barabivukana arayinanira n'ababyaye barayinanira ukora ikibi uzi ko ukoze ikibi sha mwaje aha muzi ko mugiye kwa mpyisi inka ya telefoni irambwira ngo ndaje ngicyo rero ngicyo kibazo cy'umuntu mwaje aha muzi aho mujya twibazaga ziriya muranyoboza ndabayobora ubwo bwenge ufite ubwo biriya byatubuwe ni ibiki ntabibaho ni ibihimbano kandi uvuze ko ni ibihimbano nk'uko nawe uhimba ukajya kwiba ubwo bibiliya barayibeshye se Bibiliya irimwe ukuri n'ibinyoma iyo usoma ni iyihe pasite niyo ngiyo ariko nkamenya kuyijonjora sha umugore mwiza amenya kujonjora ibishyimbo akamenya ibiterwa n'ibitekwa iki gicucu ibitekwa akabirya ibyajya kuribwa akabitera ntazasarure ikigore cy'igicucu ubu muri ibicucu ntimufite uri ikigabo ariko gisambana ubwo bugabo bwawe si ubwugutera sida sha si ubwugutera sida kandi ukagenda ubizi yuko ugiye kurwara sida sha ukanguka uzi ko kariya gakobwa karwaye sida ugasambana nako kandi ubizi wumva icyo kintu cyitwa kumenya ugikomora he ku mana niyo yaguhaye ubwo bubasha bwo kumenya kwica ari kibi icyari cyiza ugahitamo ikibi sha hari ibyaha byanditse hari n'ibitanditse ntabyo byanditswe mu bwonko bwawe ntibyanditswe mu gitabo amategeko y'imana byanditswe mu bwonko bwawe nakubwiye ko yagumekemo ibintu bine wari wumva pastor ubivuga ububasha bwo kumenya mu bwonko bwa adami murema nawe urabuvukana ububasha bwo kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo utavogerwa ubu abana banjye iyo bakuze
bafite umudendezo wabo ntabwo bakwiriye kujya mu idini yuko se ari ntabwo bakwiriye kuba abapastoro yuko se ari umupastoro bifatira iki nuko bifatira iki amahitamo yabo iki kintu mutazi gikomeye nongeye kugaruka ku rugo muri iki gihe guhitamo umugore mwiza uzuba ku rugo twashingira ku iki ugashaka umugore mwiza kandi uri ikigoryi niko umugore w'ikigoryi nawe ashaka umugabo mwiza ibipumbafu byombi imenye ubwawe ube mwiza nk'uko Imana ibigushakira bya bindi Imana yaguhaye ubasha bwo kumenya ko ari bibi ubisigeho ntabagore w'umutima bakibaho nta mugabo w'umutima ukibaho nabazaga abagore oya ni kimwe uko abagore ari babi niko abagabo ari babi ni kimwe none ibyo kurambagiza tuzabivemo mfore urarambagiza urinde suriho nese ngo pastor umuntu utararambagije n'abahombye cyangwa no mfore urarambagiza icyo uri cyo wananiye Imana urabizi kandi nawe uzibi bukora kandi uzikora ibibi warangiza ugashaka umukobwa udakora ibyo bibi ko wese byakunaniye n'umuntu nkawe ugasanga ndashaka umukobwa utararyamana n'abagabo kandi abakore warabamaze abakobwa warabamaze urumva uburi muzima banza wimenye ubwawe ukire wikiza ku giti cyawe wowe urashaka umugore mwiza kandi utari mwiza ibanza wimenye uriyizi kandi ariko utinda ashaka umugore mwiza umugore nawe umukobwa nawe atinda ashaka umuhungu mwiza kandi ubwo aracyurwa n'abahungu bandi batari abagabo byumve ubwo tuzashaka abameze bate abameze nkawe uzamubura se uko wananiye Imana niko uzabona umukobwa wayinaniye umva izo ngo zasenyuka rero ngo zasenyutse zigeze zibaho se ni intumbi yarongo indi ntumbi none rero mwabajije ngo igituma ingo zisenyuka turangize twe gutinda igituma ingo zisenyuka nuko uri umuntu wahawe ubwenge n'Imana ibuhadamu arakubyara ubyara ufite iyo mibereho yo kumenya ikibi n'ikiza umuntu afite ububasha bwo kumenya inkari ifite ububasha bwo kumenya ikibi n'ikiza nkamenya ikibi nkanga nkagikora ngiki cyaha ku Mana yampereye ubwo bubasha kugira ngo menye ikibi impane ububasha bwo kukinesha ku buntu ntikigurwa ntigisabwa ni Yesu waje kugira ngo agorore ibya Adamu yagoretse Adamu yaremwe n'Imana ahemukira Imana ahemukira Imana Imana ntiyamureka Imana mana data wa twese babandi nababwiraga batatu bati kuko turemye ahemutse tumureke nibyo abanyarwanda bakuye ngo ibya ikibigirite irakirigata Imana ntiyaretse Adamu Imana isanga Adamu iramwigisha Adamu yemera kugaruka narahemutse ariko ibihembo by'ibyaha ni urupfu ubwo ni igihembo ni ku Mana yabwiye Adamu ngo si igihano ubu se nkubwiye nti gusambana bizakuzanira sida nkabikubwira nti ubyirinde nyuma ugasambana ukarwara sida nicyo buguhannye naraguhannye mwana wanjye wirinde gusambana bitera sida yarateye icyorezo cyarateye usigeho buri munsi nkaguhana ukanga ukabyanga ugasambana ukarwara sida so waguhanaga ni wiyiguteye subiza nindi uyiteye ni wowe wabwiwe wihitiramo
sarakubwira nta guhitiramo niwe guhitiramo n'Imana nuko yabwiye Adamu ntiyamuhaniye yihitiramo ku giti cye Imana irakubwira nti guhitiramo so na nyoko barakubwira nti baguhitiramo kandi ngo ari inzoka yamushutse inzoka se ni inzoka se ni ari inzoka na data uye ku nzoka uti nkubwiye Imana nawe ukambwira inzoka ngo Eva kora icyaha ubwira ukuntu utari muzima mu mutwe turaganira iby'Imana inzoka ikururuka mu gitaka hariya ni Imana ikururuka mu gitaka byanditse muri Bibiliya umva ni ibihimbano by'abantu iriya nzoka ntiyabaye tayo nibakame n'impyisi mbese tayo umuntu niwe wihitiyemo reka nkubaze iyo nzoka yakubise Adamu ngo kora ibi ngo yamweretse yambwira ko yamukubise yaramubwiye cyangwa yaramukubise ngo yaramubwiye iyo ubwiwe hahitamo kubwiye cyangwa wihitiramo naho rero nta nzoka niwe wihitiyemo n'inzoka wayibwira uti ko mfite Imana yandemye who are you talk ako ndeke iyo nzoka ukayikubita ukayica urambwira iki Imana Imana ifite icyo yambwiye none urambwira ikinyuranye n'Imana yanjye ko numva Bibiliya yuzuyemo ibinyoma gusa yanditswe nande yashyizwe mu ndimi mu Kinyarwanda nande mfite nafashije abazungu kwishyira mu Kinyarwanda nkagorora ikinyarwanda bati ubwo wishe bibiliya simenye ibyo ari byo ntari ntaraye ntaramenya bibiliya reka da mfora pumbafu se mwebwe murayizi nari meze nkamwe naravuze ngo izo kabwiye Adamu ndabyemera ngo ni inzoka yamubwiye ubuse ndacyabyemera no sinayirindiriye nari igicucu none se nari inkiga none se uhabwa icyete mu munsi umwe se oya mbwira ko uhabwa icyete mu munsi umwe umbwira ko wahawe icyete mu munsi umwe ugira ute narigaga nanjye nk'uko wiga ukamenya iyi mashini kuyikoresha iyi mashini niyo ugukoresha ni wowe uyikoresha umva kandi niyo yagiye mu ishuri cyangwa ni wowe ntupfuye se ubwo kisi uduca intege isi noneho kuyibaho ntacyo bimaze noneho rero icyo gitabo cyagize ibyago Imana ifite mbese ni nk'uko mfite ibyago muri abasore ndi umusaza none nahindutse umwarimu wanyu ari mwe mwagombaga kunyigisha mwabisoremwe ibipfumba ndiho ndabyigisha ntabwo ari inararibonye sha nta nararibonye ngira utagira wavukanye kumenya ikibi n'icyiza nanjye ndabivukana wowe ubikoresha nabi njye mbikoresha neza uziko inka ari inka none urigira nk'inka inka iramenya bavuze ikinyarwanda kibi ngo umutoza w'abantu ni ukuri abantu ntibatozwa barigishwa imbwa urayitoza inka urayitoza none ngo ryatorero ry'abantu bashyizemo ngo umutoza waba imigenzo ariko iratoza umuntu ntatozwa arigishwa hatozwa inka hatozwa imbwa oya si ikinyarwanda ntibazi kwigisha no gutoza uko bitandukanye hatozwa ikintu umuntu nta si ikintu ni umuntu arigishwa kuko yahumekewemo kumenya inka yahumekewemo kumenya no icyo gituma itigishwa itozwa imbwa ntiyigishwa iratozwa kandi igatora ikabimenya ariko ikora nk'uko yabibwiwe ntiyihitiramo ntitekereza no none se pasite ko turi kumva byinshi ariko duca intege ubu yesu simba cine umwari muri hose uca intege
nje mwaraje burabantu none se yisi tuyi muri muri ibintu ni muze rero kugira ngo ubu muntu wigishe bibilia c'est tout none zo kwa kwisi bya bimaze iki kwa kwisi ubwo bya bimaze iki ku kwigisha bibilia kuba kwisi ubwo bya bizatumarira iki ejo hazaza kwisi ntuzi cyo bikumarira ntuzi uko nsasha kugira ngo nasaga ntyamkese uzasaza uhindukaga ko kupfe ngiki kise kumariye uzahinduka ujye mu gitaka bagutabe ngaya maherezo y'isi ayimana sayo izanjyana mu ijuru mbeho iteka n'iteka ngaho yusi urarya ibyayo ibibi ibyiza amaherezo ukajya mu gitaka pe mu gitaka wavuye mukakijyamo uwimana ntazajya mu gitaka yesu yaje muri isi abyarwa n'umuntu atsinda ubumuntu kubera ubumana bwe yasubiye mu ijuru kuvuze ko yabyawe n'umuntu ubwabo ubuntu yarabutsinze ntiyakoze icyaha yambwira ko Yesu yigeze akora icyaha yagitsindiwe n'iki Yesu yaje kumva icyo icyatumye atsinda ubumuntu bwo kubyarwa n'umuntu umfashe sha afite ubumanya bwe yongeraho ubutindi bw'umuntu byo kubyarwa n'umuntu ubumuntu bukoresha umuntu icyaha ubumana bwe bumutsindira gukora icyaha ndumva yemerera ko yabyawe n'umuntu rero yabyawe n'umuntu ariko ahabwa insinzi yo gutsinda ubumuntu wabyawe na so na nyoko Yesu yaje kukuha insinzi yabyo sha ntukore ibibi nk'ibyo so yakoze ntiwibe kandi so yaribaga ntusambane so yarasambanaga ngiyo kicyo bibiliya iguha sha iraguha insinzi y'ibyo ukomora kwa Adamu no kwa so na nyoko yabyawe n'umuntu kugira ngo akwereke uko utsinda ubumuntu iyo atabyarwa n'umuntu ntiyajyaga kuba umukiza wacu atwereke uko atsinda ubwo butindi bw'ubumuntu arazuka noya yigeze apfa se n'ubu ngubu sha uko udakora ibyaha iyo apfuye ntapfuye bibiliya ivuga ngo hahirwa abapfu bapfira muri Yesu iryo jambo murumva icyo bibiliya ivuga gikomeye umusaraba ntuweme umusaraba habambwa umubiri ntihabambwa ubwonko sha yagize kamere ebyiri iy'ubumana n'iy'ubumuntu ubu mwaje ha ibyo ni ibya bibiliya mukaza nkabibigisha umfite ishuri rya bibiliya abati ba niti bakazamo kuryiga mfite ishuri rya bibiliya bya binyamura byirinda se cyangwa nabyo arabapfunyikira bigisha kujonjora bibiliya bakamenya ibyo wakuramo bitari iby'imana bakamenya iby'imana tubwire tubikuremo basa bakamenya iby'imana kubitandukanya n'iby'iki n'iby'umuntu mama we mama reka wice mu ishuri sha ibyo ngibyo bigombya ubu mfite igitabo nanditse sha nko mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kizasohoka gisobanura bibiliya kikubwira ibyo biri muri bibiliya atari byo harimo imvugo ya satani muri bibiliya ibyo urabyemera ninde se wabwiye Adamu ngo nurya amatunda ntupfa si rusoferi imvugo ntibiri muri bibiliya se iyo mvugo niyo ndetse niy'imana ntiwumva bibiliya irimo imvugo ya satani irimo imvugo y'umuntu birimo imvugo y'imana noneho byose ukabifata ngo byavuzwe nande mva ukuntu muri bicucu ugafata bibiliya ngo ikiri muri ubu abapatoro banyigishije barambwiraga ngo ikiri muri bibiliya cyose cyavuzwe nande n'imana basha ubu siko nkivuga ubu siko nkivuga none rero ubu ibyo mwaje kumbaza n'ibyiyigo zisenyuka zari zasenyuka se mbwira idini zidasenyuka mbwira igihugu zidasenyuka igihugu cyo ntacyo
abuko twababazaga paste ni iki nibura societe yakora kugira ngo ingo zitazasenya ni kuko Adamu yakoze ishyano abyara abakora ishyano Yesu yazanywe no gukiza abo bantu Adamu yoretse tworetswe na Adamu Yesu yaje kudukiza ubwo amaherezo nayahe kuyoboka Yesu Yesu ya byumve Adamu yaratoretse murabyumva uwo dukomokaho Yesu yaje kudukiza aba Adamu yatujyanye abantu babiri nakosa abantu Yesu ni Imana Adamu ni umuntu waremwe akora ishyano Imana ntiyamureka iramusanga ese niba mwaracukumbiye ziriya mbuto yariye ntizihe ni amatunda y'igiti icyo giti sinkiza ariko yariye amatunda y'igiti wimbaza icyo giti cyari cyo ni igiti niba ari umuvumu niba ari igitoki niba ari ipapayi ntumbaze ariko yariye icy'Imana yamubujije baravuga ko urwo rubuto rutabaho ngo ahubwo ngo ari byo bakoze ku mubiri wabo soma hehe nabira kwahabona narababajije babaza aho babisoma ubwo baravuga ngo Adamu yasambanye ngo Eva yasambanye n'inzoka inzoka ryamana n'umuntu ushaka kumubaye mutse nukuba ngo ntago bishoboka ariko umva kandi ibyo mwarabifashe ariko mwabaye mutse nimuze mbajyane muri Bibiliya igitabo cy'umuremyi umuremyi wawe sha waremye Adamu ntiyareka Adamu n'urubyaro rwe nimuze mbajyane kuri uwo nguwo utaretse Adamu nimva Imana uko ari Imana ishuri riba hehe riba hariya kuri Iniraki kuri ku itariki ya dimanshi itangira ukwezi na dimanshi ya gatatu y'ukwezi dutangira saa tatu mu gitondo tukageza saa saba uwo ari we wese nta dini nta kwishyura mbi amva amafaranga se yari koze se mbwira idini itakwishyura mbwira idini itakura ufaranga yanjye ntabwo nzakwaka ndakwigishiriza ubusa si idini ni Bibiliya si cyanjye ndigisha Bibiliya igitabo cyanjye cy'Imana si ibyampyise untangije idini yanjye ejo bundi yabikora ishyano kuruta abagaturika abagaturika ni bo bakora icyahazwe n'abantu ngira ngo amadini y'inzaduka niyo akora ishyano ushatse ntareme idini kandi nkagira abayoboke benshi cyane hari sinshaka ndi Imana se ku Imana ariyo yaremye umuntu ndi umuntu wigisha abantu b'Imana kuki wagiye mu badive paste ntujye mu ku idini ikomoka ku ntumwa nahuye n'umudive mu mudive nakundi igicucu cyahuye n'igicucu nitaba igicucu ngo kuko nagiye nawe nturi umugaturika wahuye n'umugaturika uba umugaturika uhuye n'umwisilamu uba umwisilamu ngo kuko ntabwo twagize choice yacu ntabwo twahisemo gaturika ikomoka ku ntumwa paste intumwa yihese intumwa cumi n'ebyiri za Yesu sinduwe ntumwa wa Yesu nduwe Imana sinduwe ntumwa kipfane ntumwa zawe mbe ntakiri uwa Adamu nkajya kuba ntumwa sha intumwa se zaremwe n'Imana ko zabyawe zaravutse intumwa zabyawe n'abantu ariko Adamu yaremwe n'Imana ariko Yesu ajya kuva ku isi ari byo yasize azibwiye ngira ngo urabyibuka urabeshye ko biva muri Bibiliya ko nakubwiye ko Bibiliya irimo inyito y'Imana oya byumve inyito y'Imana ivuga nk'umuntu niyo ya kabiri ibyageze aho Imana ivuga nkande nk'umuntu none se nutavuga nk'igicucu uzakigisha ute ngo ni Imana yasabwaga imvugo Imana yavugaga nk'Imana uwo yaremye ntiyavuga nk'Imana Imana kugira ngo ize kumwigisha iza ivuga nka we harimo imvugo ya Satani harimo imvugo y'umuntu inyuto enye
nkakwigisha ukamenya uti iyi ni y'Imana, iyi ni y'Imana ivuga nk'umuntu ukayijugunya, iyi ni ya Satani, iyi ni y'umuntu, ukamenya ibisigaye muri yo muri Bibiliya bivuzwe n'Imana ukabijonjora nk'uko ujya kurambagiza umukobwa sha bataka akagakobwa karasinda ukakareka, akakarasambana ukakareka, akakaribu ukakareka, ukazishuka ukazagera kuzi kubikora akabihisha. Uzabona he utabikora kandi nawe ubikora. None umuntu ashobora kuba ari mubi pasta, eh? Umuntu ashobora kuba ari mubi n'igikenya umuntu mfu yananiye Imana, none ukabumushakaho kuba umuntu wananiye umuremyi we. Ariko umuremyi ntiyamureka, aza kumwihanganira no kumwigisha. Umuntu Abayuda bitwaga ubwoko bw'Imana, Yesu aje kubigisha baramufata ngo nabambwe, aje kubigisha bibiliya, aje kubakiza ngaba bakirito ba none, aje kubakiza bati nabambwe. Ura Imana irabambwa ntibambwa sha. Umuremyi wa ubu waba ntabwo yabambwe, ntabwo yapfuye ngo Imana ntipfa, hapfuye wa mubiri we sha. Nukore ese ibyo nyibyo ubukwiriye kuza nkabikwigisha uko byagenze. Cyumweru cya mbere tuzaza, muzaze mwiyumvire, mwiyumvire ibi kandi rose. Ntabwo mvuga nk'abandi bavuga, reka da turaganira abantu bakavuga undi akavuga undi akavuga uko abitekereza, ubihakana akabihakana akavuga impamvu, undi akavuga ibitekerezo bye. Ntabwo mbabwira ngo amina haleluya ngo mukome mu mashye mutahe, no turaganira kuko ni abantu, ni umuntu. Ndaganira n'abantu bazi icyiza n'ikibi, nkababwira insinzi yo gutsinda ikibi, tukayihurira muri Bibiliya. None rero ubu ngubu ibi mukora ni ukugira ngo muramuke, nta kundi. Kompanyi yahimbye iyi radiyo mukoraho yashaka kukwibaho, kandi igomba kugira abakozi, abo bakozi ikabahemba nayo ikabona amafaranga. Nibyo tugashaka uko turya, aho turara bigashira, tugapfa tukabyara abandi nabo bakagira muri ibyo nabo bagapfa. Bigapfa bikabyara, bigapfa bikabyara, bijya mu gitaka. Pastor, wenda tugende tunagana ku musozo, icyo wenda nifuza ko twasorezaho mu gihe hejuru gato mu myaka, mwumva yuko mushaje ariko ntago murasaza. Hari byinshi mwabonye, hari byinshi mwigiye mu buzima, hari byinshi mwasomye, hari byinshi mwabeshwe cyangwa mwabonye abantu babeshya abandi. Yego, nawe urabeshya nk'uko bivuze. Ni icyo ubuzima dukwiye kubwigiramo nk'abantu bari ku isi? Icyo ubuzima dukwiye kubwigiramo ni ukuvuka, nyoko akakurera akakonsa, ugakura ugakura ukuze ingeso mbi aho gukuze nziza, ugakura umenya ikibi n'icyiza ariko ugakora ikibi. Ntabwo so na nyoko bazakwigisha ngo ukore ibibi kandi nabo babikora. Abwirwa n'iki ko babikora? Arara so yakubita nyoko ntubirebe, ntumenya ko agize nabi se? Niyo yasinze urabibona. None se nawe uko so yakubise nyoko nawe ukazakubita umugore wawe, ngiki cyo wigira mu isigaye? Pasitoro ariba, nawe waba pasitoro ukiba, hari ikindi se? Ubasha kuba uri umujura rubebe warisha abantu warakoze jenoside, umwana wawe akaba pasitoro ukunda Imana ujyana abantu mu ijuru ku giti cye? Tibigendera kuri sodanini, umuntu ku giti cye, nawe ku giti cyawe. Iby'Imana ni umuntu ku giti cye. Ntabwo nagira Yesu ngo abana banjye otomatikali nabo bagire Yesu, ntibishoboka. Ntabwo nabura Yesu
wabana banje babure Yesu ni umuntu uhitiramo kugitike yes reka dushimire muze zirampyise ku kiganiro kitari kigufite ugiranye yababwiye byinshi yababwiye uburyo bibiliya irimo imvugo enye yazisobanuye yababwiye n'iryo shuri nyine rya bibiliya afite yigishirizamo abantu ku buntu ntabwo yishyuza twizere neza ko muzamuyoboka ababyifuza bose ariko gikomeye mbabwiye nuko uri umuntu utari inka Adamu aremwa yahumekewe mu bwonko bwe mufata ibyo bintu bine anyuranya n'ibindi biremwa byose intare ntibifite inzovu ntibifite inka ntibifite ikinyugunyugu ntikibifite no ikinyogote ntikibifite yahumekeye mu ububasha bwo kumenya ububasha bwo gutekereza ububasha bwo guhitamo umudendezo utavogerwa nawe rero uri mwene Adamu uvuka byarononekaye kubera kamere mbi icyaha Adamu yakoze Yesu yaje kubigorora akagusanga akakugorora ukongera kumenya ugatekereza ukamenya guhitamo icyiza cyangwa ugahitamo ikibi mu mudendezo utavogerwa ibyo Yesu yaje kubiha umuntu wese kubuntu umuntu akaba ari we wihitiramo umugore akihitiramo n'umugabo akihitiramo ku giti cye umubyeyi akihitiramo umwana akihitiramo akuze icyo ni cyo kumvisha umuntu ko ari umuntu none rero ikibabaje tuvuka turi ibirema tuzira Adamu dukomokaho n'ababyeyi bacu ariko inkuru nziza Yesu yazanywe no kugorora ibyagoramyise bigoretswe na Adamu kandi ntabwo Adamu yabwiye Imana ngo imureme n'Imana yabyigiriye ubwayo mumva icyo mukwiriye gutahana niko n'uyu munsi izi kakuremurura wayemerera ukaba umuntu muzima reka tugerezeho none rero icyo nababwiraga ni igituma ingo dusenyuka ni igituma abantu bananirana ubu se Kagame abanyarwanda ntibamuteye ibibazo ntibamunaniye kandi yarahagarutse jenoside sha agahagarika ikintu cyananiye runi ariko none nawe abanyarwanda uzi ruswa ntiyaciye ibintu mu rwanda umuntu agahabwa amafaranga yo kujya kugura imiti y'abarwayi miliyoni na miliyoni akagenda akayishyura kuri konti ye mu burayi kandi afite igihembo miliyoni na miliyoni urumva umuntu sha wowe se baguhaye uwo mwanya arahera kutaye arya ubu inzara umugongo wafatanye n'inda sha baguhaye kuba minisita uwo munsi warikora akajya wanyurwa n'uko baguhemba miliyoni icumi reka da ushaka imodoka ya 80 miliyoni kandi imodoka y'ibihumbi icumi akabwatiri k'ibihumbi icumi kagutwara sha kari mu mahoro katari mu bwoba none rero nuko shaho mbabwiye ibyo mpamvu arisabye ndabibabwiye ko nimukomeze mutyo none rero mwambazaga ikibazo kwemera Yesu nibwo ingo z'u Rwanda zizaba amahoro bemeye icyo ni abantu akamenya ko iki ari uguhemukira umugabo we akamenya iki ko ari uguhemukira umugore we arabizi buryo umugore agirira umugabo ntabwo azi icyo akora umugabo agirira umugore ntabwo azi icyo akora ubu namwe murakora uzi ko ukora umurimo wawe neza cyangwa ukora nabi ibyago rero mufite ubu murakorana aba nibiba uko ari batatu we ntiwibe bazakwica ngo utazabavamo urumva kubana n'abiyi si kandi nta kindi baguhoye ntiwabaye kubize ngo utazabavamo ariko
kugira ngo ubeho ibankabo muhuze kibazo akufana igihugu kandi kigendere igihugu kibisambo reka tugushimire cyane utaragushimiye cyane ibyo mujyane ibyo ngibyo mukore mushakasha ucyumwe rwose sha busatatu ariko iki cyumweru ntabwo ari icyambere kiracyari ni cy'umuganda kandi kiracyarimo ukwa cumi ikindi umunsi wa November wa mbere icyumweru cya mbere umunsi wacyo reka rero mbasabire ku Mana Mana igira neza turagushimye aba bana baje bafite umugambi kandi uri umugambi mwiza gutuma ingo zidasenyuka no kwakira Yesu ariko abantu ntibemera kumwakira utakiriye Yesu rero amashengesho ibyo bakora byose ntibizabuze ngo gusenyuka kwiyiriza ubusa kurira kuboroga reka da kereka kwemera kwakira Yesu akabakiza kamere mbi twakojwe na Adamu dukomokaho bikaba uruhererekane mu babyeyi bacu uduhe kumenya inkuru nziza Yesu yaje kudukiza ingaruka mbi uduhe kumwakira azatujyana aho yagiye kudutegurira mu izina rya Yesu amen. Amen. Mbasha murakoze yego.